Wakoze accident uri kwa muganga Muganga nderago. Amafaranga yanjye we barayatwaye, barayatwaye. Ibihumbi byanjye muhe n'umutekamutwe arabindiye, nubwo ntayohereje ngo kugira ngo bakuvuze byihutirwa. Ariko abagore muranezeza. Umuntu arakubwira ngo umwana ararwaye, wohereza amafaranga. Barayatwaye, barayatwaye. Ubwo nyine uragutekeye umutwe aho jean mwiriwe. Mwiriwe. Abahinzi baje nyine barambwira ngo mubwire ko imbuto yashize. Ah, Monia. Vipi se? Hariyo Jibril se? Ari mu rugo. Ndashaka kujya kumureba, ariko se hari tujya tunavugana bya fresh. Genda mani, simusanga mu rugo. Uretse Se uretse man, nimero turabihagije. Bihagije. Tugomba kujya tunavugana, dore use kuza kureba nuze Jib nkakubona nta na namba ngira. Ntabwo aba ari fresh. Amberi, bimeze gute mwana? Ahantu uracyandakaye. Amberi rero, ibintu byabaye ejo bundi ntumenaho amazi. Ntabwo mani bwari ubugwamo, ntabwo bwari ubwanabuze. Mani, wamennyeho amazi birambabaza. Ah, ubuse warapfuye mani. Habuzeho gatoya nari ngiye kubwira mabuja kugira ngo amereze utwanjye mutima icumbikira. Ariko umubwira iki se buri bubwira iki? None se bibwira ko nari kubura ibyo mubwira? None se buriya wamennyeho amazi ubona utarimo kumuhohotera? Pfusha abantu, none se ubu warapfuye mani. Ariko nkubwira nyine akampereza ibyanjye gusa. Ah, Nyine ihangane mani, mwari mwabunyirije, nanjye nari nataye ntabwo control. nari kubibika, nari kubita mbivuga byose. Ikibazo ni uko Moni ari we wari kubirenganiramo. Abirenganira amatesi. Mwari mwabunyirije, mwajyaga kundisha amandazi, ariko tubyihorere ba. Ahubwo se Moni ya ntabwo twageza ku mafaranga? Ariko mani, umenye uko ndamoni. We nsubiza ibyo mubajije abantu. Ariko numva bibishyizemo akantu k'akajinya. Ah, ntabwo nabyegereje umutima we nyiga nsubiza ibyo mubajije. Hari abantu bajya baza kumusura? Narebe mani, hari igihe njya numva arimo kuvugira kuri telefone nyine, ariko mani ejo bundi hari n'akajama kigeze kuza aha ngaha agacisha mu nzu nkora nyine. Aratinyuka. Pasi yari arimo nyine amucisha hano. None se iki si iwabo? Okay, it's fine. Oh man, imana gura utu dukeke rero. Urumva? Kize kugura akamikiri uvugisha wa mwana. Sitwemeze. Sitwiyunze. Urabona se mani, ubundi ni we muntu uzi kwiyumva icyo ari cyo, sibyo? Wowe nugira ikibazo ndabikora, umva, nugira ikibazo ndabikora, kandi sinzongera gutuma namwe nawe kwicisha inzara. Ntabwo tugabanya ubuganda by'amandazi. Nakome naho naje. Mani, mba noneho mba ko bavuga noneho sha uramutse wongeye kumenaho amazi nk'ayo wamennyeho sha twakwigaragura. Ariko zanda, noneho nta n'umuntu duherutse gutuburira, byaranze. Ba bantu isi yabanye nka bombo bajya badutunga, sinzi uko byagenze none. Ahanganye Mati, njye sinibaza n'impamvu wakomeje kunzana muri ibi bintu. Dore wazi ko niga nk'abandi bana ngo nibura nanjye ngire ikintu nimarira cyo mu ishuri. Nze bagatungura. Ariko wacana wese ugahamagara so mu izina ubuse sinakureze, ntumaze gukura, none urazana ibintu by'irofero ngo nyonyonyonyo. Ubundi se ko tutari no kubikora ngo tubivemo, ubona amaherezo yanjye ari ayahe mu gihe ko nta mama ngira, kaba nta n'akandi karimo k'amaboko wigeze unyigisha? Ubona amaherezo y'ibi bintu ari ayahe? Nk'umunsi bazaba bamaze kugufunga, urabona nzasigara ameze gute? Sishanura zanda, satani yakwimukiyemo. Uragenda uvuga ngo nta murimo w'amaboko nakwigishije. Se ntuzi gutwara moto? Wagiye ukora ijoro cyane ko uzi ko ari n'inyibano, niwitwara nabi bazagufata, bazakubana. Ahubwo reka nkugire inama itaraka gakecuru. Reka iriya moto tuyirye pièce gake gake, dufate amahembe tuyagurishe, bahite baduhere, duhite twiguriramo igihiroro cy'umufuka w'ibigori, duhite dufata roviye tuyigurishe, duhite twiguriramo imbabura. Dutereke hariya mu gahenerezo, urebe ko tutabajijisha neza. Ko noneho wabimbwa si ishanura, wabimbwa uramutse pe. Urashaka kugira ngo dufate moto tuyigurishe mama piye? Umva, nari nzi ko nta nzira ziba mu mujyi wa Butare, keretse niba ryo umaze gusaza. Ariko uriya muntu byamugomba ngo ubonye umaze kuryaho amafaranga menshi, aho bukera byaza no kwimuka. Utwo dutwenge ni utw'iki, bro? Rigabanyumvaga burya nawe bwana birebire. Uwo si wa mubyara wa Jibu? Ni mubyara w'Imana, niyo bita Moni. Nasubiye iyo foto we, agatwenge bimeze bite? Nawe uri umuntu mukuru wanjye. Aya, si ibyo bintu wibinira ariko. Ese n'ubizi Imana, kuba umuntu ari mubyara w'undi nta cyaha atashye, ni famille nyine. Njyewe rero urumva mu gihe naje gusanga muri wa rugo nyine nta wundi mutipe uhari wankanga, ndumva ariho nshaka kuba nerekeje umutima. Ese man, ngo kamera wawe we? Man, reka nurambebe kabisa, uriya yamaze kuba ex. Ndi kubera iki rero? Reba, arashaka ngo mugurire iPhone, aka ubufaranga banyihera ebana wapi kabisa, ndagomba nanjye kubaho narabanza kugura iPhone. Wakoze muri Bruce man, ko kiriya cyana ari kizima, ukamuha imizigo mizima ariko. Man, kuba ari muzima ni muzima, ariko ikibazo mind ni fake. Nese reba, phone ya mbere baramutubuye, ubu njya kumugurira nibwo mufite amafaranga ngura iPhone nayo bayitwara gusa, ubwo bwaba ari ubwenge bwe. Ese man, icyo ushaka ntabwo ari mind ye, man? Nakumvise icyo ushaka kuvuga, uriya mureke man, rekana nayo kabisa. Oya man, gusa nyine wagira gutya nyine no mu buburusi ugapfusha ukamuha agafone da. Reka, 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 namaze ndajugunya namukwamye uriya, ahubwo rekana nawe twivugire man kuri wa wundi nateretse. Amoniya rero, ndi kwibaza akantu kari kugukurura nyine, karimo karatuma mbona watse byafu. Man, none yasohoye buriya ubona adafite agakara k'ubwenge, man. Nyine aka kantu rero, umukara ku mukara. Agasereje. Wapi, man. Man, uriya mwana ni fresh kweli, umwana uba ukiri home wabo ebana nta nyinshi akina. Man, nyine ahubwo wakwa-approachinze Jibril, ntiyamukugezaho? Eh, nari nabitekereje, man. Uriya Jibril, uriya mubyara we ni fresh kabisa. Nagira namukontakta nyine, nawe ni iniga nta ibi ni yanjye nkareba tu. Gusa uriya mubebe ni hazima kabisa, ariko nyine man, nabonye ureba ifoto ye ukisetsa, man, iryo rari ryawe rireke pe. Ah bro, happy kabisa, ngiye mu rukundo, ibintu by'amarari wapi rwose. Nzaba numva. Ese ubwo nawe aramutse akwasa iPhone nawe warekura? Aya, ibyo tuzabimenya ahazaza, man, tuzabimenya ahazaza kabisa. Tugereze turebe, man. Amasaha ageze. Biragaragara ko bwije, ashaka mama nawe umukozi waje kumubona ugukorera mu ndabura. Namutegereje ndamubura. Se Jibril, ubundi wazadukozemo we na Moni, ejo mufite ishuri? Aha twasoje examen ejo, nyamara umuntu yaza akaba anikoreye. Mwamumfashije pe. Jibril yagiye mu murimo. Eee, njye natumika rero buriya. Uzikora neza muho yazazakujumba nureba nabi. Ndi Ibyo icyuma tube shanga. tubiretse, ejo muzajyayo. Ahubwo se Jibril, Yes, patron. Ko ntaheruka kumva za story zawe na Moniya zo muri karitsiye, zarabashiranye? Jibril asigaye yirata. Nimba ariko agiye kwiga muri kaminuza, asigaye ataha akaza agahita agenda. Patron, urata ubundi buriya inkururano twazikuraga ni kuri nyirabajyayo, none ntakirwana n'abaturanyi. Ahubwo na za ndaya zo kwa Bideri sinyizumva. Ubuze indaya ndibuka, twebwe dufite abana turagatoye pe. Nta bana mwe, mujye mwitonda, dore iyi minsi ibintu birakaze. Nkawe Moniya rwose, Moni, jya witonda wa mwana we, abakobwa b'iminsi bafite umuriro pe, basigaye baruta ba nyina. Wagira ikagusetsa. Ubuse umwana aruta nyina gute? Shake wicecekera, ibyo ntabwo wabimenya. Abana b'iyi minsi basigaye bafite ubushyuhe, nimba ari akayungirizo k'izuba katurutse. Buriya rero njyewe akayungiro k'izuba ntabwo nkemera, kareka kamanitswe nandese. Jibril, dore uri kwiga kaminuza, umaze gukura, kandi na mone yayumvireho. Yamwirinde ibishuko biri hanze aha ngaha, ndabona bimeze nabi. Sha rero mw'abana mwe, iyi si turimo irakomeye, ntabwo byoroshye. Twebwe tugenda mu nzira duhura na byinshi. Ashanga wari ukomeje ku kintu cy'indabo, ahubwo mu kanya ubu ngubu ubundi ko nasoje examen wanshyiramo nkaba nikorera. Ubundi mwazaza ukozemo wowe na moniye. Abana bacu bamenye ubwenge. Nuko pe. Nyamara njyewe rwose naba ujya uzi ahantu hajya kubadekorera, njyewe mba numva eba ntabishobora. Hazamo tekinike wawe yaravuga. Si ugukora ururabo se? Ibyo wabishobora. Si ugukora ururabo, njyewe sinakora indabo nyine gutya nkazikoramo imitima muri dekorasiyo, si byo bintu biba bihari. Aha Jibril, wakwereka rukujombye uzi ukuntu zigira amahwa buriya. Buriya rero na kwa kundi kwa padiri yababaye ikirori bakashyira indabo mu mihanda, njyewe nanabibakorera. Apo ubwo rero icyo cyashubijwe, wowe na moniye ejo muzazikoremo ahubwo, sibyo mone? Reka ejo bazadufashe, n'ubundi bari muri vakanse, mubone n'ibyo muhugira. Buriya umwana atakoze ubundi agera aho ugasanga nyine Bizamurana experience kabisa, cyakora njya mbibona. Uzi ukuntu uriya mugore uzikoramo asigaye amenda, yazamuye ibiciro ngo ibintu byose ngo byarahenze. Noneho rero murashakira guhendukirwa mu gukoresha abana. Eee, nabo bamaze gukura. Urubyiruko ku murimo. Bazabishyure. Urubyiruko ku murimo padiri. Nzabagurira natwe. Meze bite se? Naje kureba Moni. Moni. Njyewe ntabwo nzi nyine, mubwira ko mushaka. Nyine mbwira icyo umushakira, ndakubwira nimba arimo cyangwa atari. Icyo ntabwo kikureba mwana, ibi byaje. Ntabwo kindeba. Okay. Ni ngombwa wandika nimba arimo wandika nkajya kumureba. Aya sha. Icyemezo none se katambwiye yuko uri buze aho ngaho? Ese ko wabirakariye? Rambe, Rambe. Karame Moni. Mu nzira ashaka uruzi ntamwigira ibiki. Ariko boss, ibintu nyine muba mwigira ibyo byose nyine n'iki n'iki. None ni sawa, urahageze. Kamuntu birangiye impanje kabisa. Wambaye neza. Thank you, by the way. Yeah. Nawe ariko urakeye, umeze fresh. Ntabwo ari cyane, karibu rero. Aha, thank you. Birangiye uhageze rero. Yeah, nkuko naguhaye promise, I have to be here. Okay. Wari umeze neza. Meze neza, ariko urakeye wanjye. Gira ntabidanje, nibagiwe kwakira. Hari ibindi nategereje. Hano wari wateguye kabisa. kunsura. Ah, merci beaucoup. Ah, kameze fresh. Mama, amakuru rero bimeze bite? Ntasi nyine nari narabuze ukuntu nagushimira tu, kubera ka kamoto wanegeye mva ku isoko. Ah, biriya nta birenze kabisa. Nagushimira. Ah, nta bibi. Sure? Ah, sure. Kubishaka.